Warwaye? Nyambo, umeze ute? Meze neza, umeze ute se wowe? Meze neza, ngo niyo yari yarwaye. Yari yarwaye, ndimo ndagerageza kumugaburira dore amaze iminsi atarya atanywa. None si ibyo biryo ndeba bitariho n'imboga? Natangiye bya bindi byawe. Nta mboga. Ya mugani ko nta mboga yasize. Nta mbuto. Akusheri urabiriye urabimaze none ngo nta mboga. Ni mu mirire myiza hasi aho kuba harimo imboga. None si ubwo ni gute yakugaburira ibyo bintu bimeze nk'amagufwa nta n'imboga byibura ngo zikoroshye mu nda nyine umere neza? Nza hano nawe. Kariya gake muri kunywa se? Akaji? Bakita ginger. Ginger sana. Akira winywera kuri aka ngaka n'aka N'aka ngaka ko niko uraza karyoshye. Araza kukanywa mu kanya, nagira ngo aha harimo imbuto nyinshi Imbuto kandi wamuhaye yakanywa ibintu n'ejo bikomeye. rega ntabwo ari ngombwa ngo abivangitiranye. Niba uri imirire myiza ukaba ushaka avangitiranya ibintu wowe urumva uri imirire myiza. Ariko Niyo unywa no ku kaji. munyitayeho. N'aka kanywa. Ndabinywa byose nshaka bimpe mama. Urarwara zana nyikubikira uzaba uyinywa n'ejo. Inywera aka ngaka niko karyoshye. Akanywa. Nyine nakanyweho basi aka ngaka. Azayinywa n'ejo nawe urahinda wajyaga kuzana amaji wumvaga n'ahari. Ariko si ibi ni iki? Muranga. Nawe uzanye igikoka kinini. Somaho, somaho kuri aka ntacyo. Dore uwo mwana utumye binanameneka kubera Ariko imishiha yawe. Kuri kuduhombya. Niyo wirya ibintu byo Ese hasi. wowe wariye ibi byo mo hano? Nibyo bigutera uburwayi. Shana dukeye. Niyo uri wirya Ntabwo ndi imyanda. buhage. Kandi ngo urarwaye wari urembye utabasha no kweguka none ndebe.